Nahoze nganira na perezida wa Rayon Sport, nabyo maze kubwira abakinnyi bamaze gutsinda Sudani, ikipe ya Sudani yavuga ati: "Muzatubabarire maze muzatsinde na Kenya kugira ngo abafana bacu muri Sudani bazabone uko mukomeye." None mbasabye abakinnyi ba Rayon Sport nti izo mbabazi Sudani yabasabye muzazitange maze mutsinde Kenya. Numvise ko ikipe yatsinze, nako nabikurikiraga muri radiyo, byaranshimishije. Ni nacyo naje kwerekana uyu munsi, kuko uyu munsi nyine twaje kwishima hamwe na ekipe ya Rayon Sport yatsinze Sudan. Kandi rero twavuga ko ari ekipe ya Rayon Sport yatsinze, ni u Rwanda rwatsinze Sudan. Niyo mpamvu icyo gihe, nk'uko bose babyerekanye, ntabwo ari abafana ba Rayon Sport baje gusa, abafana ba Rayon Sport bari babaye Abanyarwanda bose, twabaye twese abafana ba Rayon Sport. Niyo mpamvu rero twaje aha ngaha kuko byadushimishije. Nkagira ngo nerekane ko icyo gihe Rayon Sport itsinda, u Rwanda rutsinda, berekanye ko kuko gushyira hamwe, kumvikana ari byo bizamura igikorwa, ari byo bizamura siporo, ndetse twavuga ko ari nabyo bizamura igihugu. Uzi ko intambara yari yahagaritse imikino, yarahagaritse ibyo kwidagadura, ariko rero intambara ntabwo igomba guhagarika ubuzima. Icyanzanye aha ngaha rero ni ukugira ngo mbabwire ngo bakomeze batere imbere, bakomereze aho ngaho. Nahoze nganira na perezida wa Rayon Sport, nabyo maze kubwira abakinnyi bamaze gutsinda Sudani, ikipe ya Sudani yavuga ati: "Muzatubabarire maze muzatsinde na Kenya kugira ngo abafana bacu muri Sudani bazabone uko mukomeye." None mbasabye abakinnyi ba Rayon Sport nti izo mbabazi Sudani yabasabye muzazitange maze mutsinde Kenya. Kandi rero bambwiye ko Kenya idakomeye kurusha Sudani, ko rwose nayo tuzayitsinda. Maze rero ibyo mbajije, ibyishimo byabaye byose. Ibyo mbajije utese urabona amahirwe ki ku ikipe ya Rayon Sport ubutaha? Izo mbabazi ni kuzitanga, tukababarira Sudani, tukabereka ko batsinzwe n'igihugu gikomeye n'igihugu gifite abakinnyi bakomeye, tugatsinda na Kenya. Ibyo nakubwira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, se twakwizera ko mu icyo gihe inkunga muzadutera muzaza ku kibuga? Sinzi niba bakuza ku kibuga naza, kandi umupira burya ndawukunda, umupira ndawukunda, uretse ko imyaka igenda yiyongera. Nahoze mbwira abo twari hamwe ko nkiri muto nakinaga umupira w'amaguru, maze bakanshyira mu wa kabiri. Mu wa kabiri rero hari impamvu ntabahitaga, umupira waramenekaga cyangwa se baza ukavunika ukuguru, ukumva ko abo mu wa kabiri ntabahitaga. Bigeze uko bigenda byunguka, njya muri volleyball, njya niwo mupira wanjye urya volleyball, niwo mupira nkunda. Kogeza ikipe rero, kuza ku kibuga si byo byonyine, ariko bibaye ngombwa naza, nzaza vers la finale. Mu kugenda ubu turi kuri huitième, puis la quart, nuko uko bizajya byongera niko nzaza. Kandi rero ikindi nakongeraho, ntabwo twaje gushyigikira ikipe ya Rayon Sport gusa ngo nuko yatsinze, twaje no gushyigikira amakipe yose uko agerageza kujya mu mukino mpuzamahanga. Ari abatsinze twaje gushima, ari n'abatarashoboye gutsinda. Icyangombwa nanone tugomba gutsinda, ariko rero kuba warateye intambwe ukagera aho ngaho nabyo bikwiye gushimirwa. Niyo mpamvu na za Kiyovu tuzishyigikiye, na za Mukura ejo bundi nubwo itageze amahirwe menshi, ibyo byose izo zose turazishyigikiye. Nkaboneraho ndetse no gusaba urubyiruko kongera guhagurukira imikino nk'uko kera byari bimeze intambara itaraza. Kandi bakerekana koko ko imikino ari uburyo bwo gushyira hamwe, ari uburyo bwo gusabana. Uzi ko urubyiruko iyo rugiye gukina, ntawe ubaza ngo: "Ese uri Umuhutu? Ese uri Umututsi? Ese uvuka he?" Urubyiruko rurahura, rugakina, rukishimira ubuzima. Ndashaka ko urubyiruko rwose rwakongera kwishimira ubuzima, ntirwihebe. Intambara ndakeka ko tusa n'abayivamo. Amasezerano y'Arusha twashyizeho umukono azatugeza, ndabyizeye, ku mahoro koko. Maze rero urubyiruko rwongere rutange urugero ko gusabana aribyo bizazamura u Rwanda. Ndibuka mbere y'iyo ntambara, bakiri bato bakidagadura za bomu zikeze, urubyiruko rwose rwarahuraga, ntubaze ngo buturuka he cyangwa se uri mu bwoko, bomu ikaba. N'ibyo ngibyo ni rwo rugero urubyiruko rwaha abakuru. Maze ari muri za siporo, ari se mu bindi bireba urubyiruko, za art zindi, zo kuririmba, zo kwandika ibitabo, zo ku namwe mukora za animation kuri radiyo, mukabikora koko mwigisha Abanyarwanda ubusabane, mwigisha Abanyarwanda kubana, mwigisha Abanyarwanda ubumwe. Natwe aho turi, urabuze uti: "Ese none uzaza kudushyikiriza ku kibuga?" Aho ndi mba ndi.